kuba ari umugore w'uburanga, umugore w'igikundiro, umugore w'icyamamare, ibyo simbigarukaho. Ahubwo ndagaruka kuko yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we. Ni kenshi izina Apotre Mignone Kabera ari guca mu matwi bitewe n'uko ibikorwa bye byivugira. Uyu niwe watangije umuryango witwa Women Foundation Ministry, umuryango wibanda ku iterambere ry'umugore ndetse no gutuma umugore agira ubuzima bwiza muri rusange. Umuryango mwiza wishimiwe n'Abanyarwanda. Uyu Apotre Mignone kandi niwe washinze akaba n'umuyobozi w'itorero Noble Family. Hari abantu benshi batandukanye bahorana inzozi zo kuzakora mu biganza bye ndetse no kuzahura nawe, ariko rimwe bakazikabya, bagahura nawe ibyishimo bikabasaga, amarira akabatemba ku matama. Si ibyo gusa, ngo burya ngo hari n'abatega indege baturutse Rwotamasimbi baje kumureba. Gusa ngo nubwo Imana yamuteturuye ikamuhindurira amateka, akaba ari umukozi wayo, avuga ko Imana yamukuye kure ngo mu nzira zizira, ngo akiri umukobwa yaratwika akazi gashya, ngo nk'izindi nkumi zose zidafite Yesu. Gusa uyu munsi Sawuli yahindutse Pawulo. Nk'ibisanzwe twegereye mikoro ngo tukubwire inyandiko z'amateka zivuga ku buzima bwe, zivuga uburyo yaje kuyoboka inzira y'agakiza, agahinduka uw'ikirangirire abenshi batangarira. Nitwa Gerard Uwizerimana, ngo uhaye ikaze. Ubundi amazina ye yombi yiswe n'ababyeyi be yiswe Umunezero Alice, gusa yaje guhimbwa Mignone riza kumufata riba ari naryo rimenyekana. Mignone yavukiye mu gihugu cy'u Burundi aranahakurira kuko ariho ababyeyi be bari barahungiye. Ngo Mignone yakuze nk'abandi bana bose, adakijijwe, akajya kwishimisha mu tubyiniro, ngo mbese ari kumwe n'izindi nshuti ze. Mignone yakuze nk'abandi bose adakijijwe, akajya kwishimisha mu tubyiniro, mbese yishimishaga muri byose. Ngo nubwo hari abatari bamuzi kuri iyo mico, bamwe bari bamuzi nk'umukobwa w'imico myiza. Yagize ati, ntabwo navutse nkijijwe, ariko sinzi ko muzi abantu bitwa ba mico myiza, ku buryo niyo akijijwe abantu bavuga bati, ese wowe wakijijwe iki? Bitewe n'uko abantu bamwe mu rungano rwawe baba bazi yuko uri mico myiza, ariko wowe uzi uburwayi bwawe. Nakuze nk'abandi bose, mba umwangavu, mba inkumi ibasha kwishimisha, inabasha kujya mu tubyiniro ababyeyi ntibabimenye. Nakundaga indirimbo za rock and roll ndetse n'iza Michael Jackson, yewe n'indirimbo zo muri Congo. Apotre Mignone avuga ko yakiriye Yesu mu mwaka w'1991, ariko ngo nabwo ntabwo yahise areka ibyo yakoraga ako kanya, ngo ahubwo yagiye ahinduka gahoro gahoro. Ati, nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu mwaka w'1991 mu itorero ryitwa Eglise Vivante. Ati, na hano mu Rwanda rirahaba. Ati, ariko sinahise ndeka burundu ngo mvuge ngo sinzajya mu kabyiniro, sinzakundana n'abasore. Ubwo buzima narabukomeje, ariko mbucamo nsenga. Gusa ubwo nakomezaga gusenga, kamwe kagendaga kavaho n'akandi kakavaho, kugeza byose mbiretse. Nyemerera noneho turebere hamwe uburyo yaje gushinga umuryango ufasha abagore witwa Women Foundation Ministry. Apotre Mignone avuga ko atangiza umuryango Women Foundation Ministry bitaje ari nk'igitekerezo gisanzwe, ahubwo byabaye nk'iyerekwa. Ahabwa inshingano n'izina ry'Imana. Ati, yaje mu ishusho ry'umuntu, iramvugisha, hanyuma irambwira ngo ndashaka kujya kumpera abagore amaboko. Numvaga ibyo bintu bidashoboka, hanyuma ndireba nsanga nanjye mfite n'ibice. Irambwira iti, singiriye inkoni isobanura ubutware. Noneho negerejeho amaboko yanjye y'ibice, mbona ayo maboko araje, noneho ndayifata.
nuko irambwira iti genda iyi nkoni uyikoze kuri buri mugore wese ubona. Mignonne avuga ko Imana yamutumye guha abagore ubutumwa binyuze mu buryo butatu, harimo uburyo bw'umwuka ari bwo kubigisha ijambo ry'Imana, mu buryo bw'amarangamutima ari byo kubomora ibikomere, no kugira ubufasha baha bw'ibifatika. Apotre Mignonne ashinguye umuryango ngo yahereye ku ntebe 25, gusa ubu bagiye baguka gake gake kugeza ubu babonye aho bakorera hagutse. Ubu Women Foundation Ministry ni umuryango uhuza abagore batandukanye hatagendewe ku idini basengeramo. Apotre Mignonne avuga ko kubera ko atakuriye mu muryango ukijijwe, ngo ibyo byamuteye kwegera mama we aramwigisha maze yakira agakiza. Nyuma aza no kuba umwe mu bashumba b'itorero Noble Family. Nyemerera noneho dutemberane mu muryango wa Apotre Mignonne. Apotre Mignonne ni umugore wa Eric Kabera wamamaye nk'umunyamakuru ndetse cyane akamenyekana nk'umukinnyi wa sinema mu Rwanda, ndetse hakaba n'umwanditsi wa filime. Aha twavuga nka filime yakozwe maze yerekanwa mu mwaka wa 2001 ivuga kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Iyo filime ikaba yariswe Iminsi Ijana. Uyu Eric Kabera ni nayo washinze Rwanda Cinema Center. Apotre Mignonne Kabera, umugore wa Eric Kabera, babyaranye abana 3 barimo abakobwa 2 ndetse n'umuhungu umwe. Apotre Mignonne we n'umugabo we ngo nubwo bakora ibihabanye ariko ngo ntibishobora kubangamira umubano wabo. Mignonne ati ikintu kidufasha nuko twembi twakundanye. Duhura ntabwo nari pasiteri, nawe ntabwo yari afite Rwanda Cinema Center. Birashoboka ko abantu baba mu mirimo ihabanye ariko bagashyigikirana. Nyemerera turebere hamwe ibintu 10 ibintu biranga Apotre Mignonne Kabera bigatuma abantu benshi bamukunda, abantu benshi bakamwihebera. Ikintu cya mbere, burya ngo abaza Apotre Mignonne bamuziho kugira umuco, gukunda abantu ndetse no kubitaho. Ibi bigashimangirwa n'ibikorwa ngarukamwaka bimuranga. Muri ibyo twavuga nk'icyitwa Thanksgiving ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye birimo nko kugaburira abashonji, kubambika, kurwanya igwingira ry'abana b'Abanyarwanda ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye. Ibi yagiye anabihererwa n'ibikombe. Ikintu cya kabiri mu bimuranga ngo ni uguha agaciro abagore muri iki gihe. Ibi byo birisobanura cyane bitewe n'uko ari we washinze umuryango Women Foundation Ministry. Ikintu cya gatatu mu biranga Apotre Mignonne, Apotre Mignonne yita cyane ku iterambere ry'urubyiruko. Uyu mushumba akora ibikorwa byinshi bitandukanye byerekana ko ashyigikiye urubyiruko, birimo nko gushyigikira abahanzi bato, kwishyurira abana amafaranga y'ishuri ndetse n'ibindi bitandukanye. Ikintu cya kane mu biranga Apotre Mignonne, Apotre Mignonne ashyigikira imihamagaro y'abakozi b'Imana batandukanye. Aha twavuga uburyo abikora bikuye ku mutima atarobanuye ku butoni. Aha twavuga abo yishyurira inzu, abo yahaye inzu, abo yahaye imodoka zo gukoresha muri uwo murimo w'Imana. Aha twavuga nk'umuvugabutumwa wo mu itorero rya ADPR witwa Nyirapasika Vestine. Aherutse kumugurira imodoka ya $8.5 million, imodoka nziza cyane. Ku mwanya wa 5 burya ngo Apotre Mignonne ni inzu y'uburuhukiro, bitewe n'amagambo ye yomora ibikomere hagakomeza abababaye, bitewe n'amagambo ye yomora ibikomere hagakomeza abababaye. Ku mwanya wa 6 umwihariko wa Apotre Mignonne, Apotre Mignonne avuga ubutumwa bwiza bw'Umwami Imana, ntavuga ku bantu ndetse ntanavuga agamije gusenya bagenzi be. Ku mwanya wa 7 ngo burya Apotre Mignonne azwiho kudacika intege, ngo ahubwo ahorana ishyaka ryo kwesa imihigo ye. Ku mwanya wa 8
ngo Apotre Mignone ni umufatanyabikorwa mwiza na leta, ngo niyo ahamagaye abayobozi baramwitaba. Apotre Mignone udahwema gushyigikira ihame ry'uburinganire ndetse n'ibindi birishamikiyeho ku mugore, byatumye umufasha w'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Madamu Jeannette Kagame yitabira igiterane cye cya All Women Together mu mwaka wa 2023, ndetse ngo icyo gihe yaramushimiye cyane kubera uruhare agira mu kubaka umuryango nyarwanda. Apotre Mignone uzwiho kwicisha bugufi bitewe n'uko akunda kugaragara nk'inshuti ya bose, yaba abakomeye ndetse n'aboroheje. Ibi bigatuma benshi bamukunda. Ku mwanya wa 10 Apotre Mignone yihesha agaciro nk'umukozi w'Imana. Ibyo bikunze kugaragara kenshi mu mivugire ye, imyambarire ye ndetse n'impanuro atanga. Ni naho nsoje iki kiganiro ngushimira wowe wari udukurikiye. Naho akagaruka. Ciao ciao.